Yeah, right now we got some superstars, right? To say Oda Pass. Don't go diplomat. Are you shining your mezzanes? I said, say, I should have. Was it in the moment of Pechani? Nani won't be diplomat. I don't go tea. Nani mukumbe kabisa karibu sana yeah uri muntu wese nyine uhita nyine wumva nyine icyo kintu kikureba yeah okay reka tuzamuke none muri live nago ndi bushyire makano nakamwe kabisa kugirango nka feeling neza Rolls Royce MC 100 ton Caterpillar Underground King Nikola Tesla Rebirth ya King Nebuchadnezzar Rebirth ya Chichuchiro Center Command ya Truckslayer Return ya Liki Reform ya DP To hell with fame To hell with popularity Generasio zizaza sigirichi Bati kubaho twavugiye hamaze guhinduka iki Rolls Royce MC 100 ton Caterpillar ah. Voilà Vous avez vu que vous Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ediza homo tuyira byo bimeze gute maningas ataturuka hese niges mumenya mubazima cyangwa mubavuka mana ati nirombi yiyuburu yenda cyeka mfata kwari cyo reda byo nibiki ko mbona mwese mayobotse a nta numwe muri mwe yeah atwa umuntu unfortunately indirimbo yasabye ko muririmbira ntabwo ari yanjye Je suis un peu plus jeune. Ubona biterwa n'iki kuba baraperi bagarukwaho cyane kuba bagira imyitwarire idahwitse impamvu bitera nuko batajya bahisha naho ibyo bakora n'abandi bose barabikora abavandimwe bose byose urumva mu baraperi barabikora ariko bigirira akabanga so abaraperi batandukanira ko batajya bahisha ibintu byabo bose bakumugaragaro biterwa n'iki rero kuba badahisha noneho rero kandi yo niyo karakteri y'umuraperi kenshi cyane yes n'abantu bakunda kuvuga ibibarimo n'abantu bakunze kugaragaza amarangamutima yabo n'abantu bakunze kugira kuri cyane waba kubi kwaba gusharira kubangamye so n'abantu badakunze kugira byinshi cyane bahisha n'abantu badakunze kugira imeji yaho ngaho ngo bagomba kumaintaininga cyane abantu bakunda guhora bari rwiba n'amakosa yabo bituma amafuti bigaragara cyane ndetse bikanavugwa cyane n'icyo ngicyo navuga naho amakosa menshi bakora n'abandi barayakora hanyuma rero ubigenza ute kugira ngo nyine udahura n'icyo kibazo cyo kuba ukuri kose cyangwa se ibyo byose ugomba kubishyira hanze kandi nawe umuntu aperi yego ni ukuvuga ngo
nta muntu uhora iteka ari perfect ariko turagerageza turagerageza ko ndamutse ndi mu nzira mbi inzira igoramye inzira itari nziza mba nzi ko atari ikintu ndi guhishe so icyo nkora ni ikinirinda kuba nagira ibintu bibi runaka kuko biri buze ku mabade niyo kubihisha kandi ntabwo nashobora kubihisha so ngerageza kwirinda nk'umuntu inzira zifutamye inzira zigoramye kugira ngo mbashe kugerageza kuba natanga urugero ku bakiri bato cyangwa se kubankurikira ngerageza nk'umuntu ntabwo ndi perfect ijana ku ijana ariko nkora uko nshoboye kugira ngo bitaza ku mabade niyo kujya guhisha amafuti runaka turi kugenda tugana no ku musozi w'ikiganiro uyu munsi yaba Oda Paccy ndetse na Diplomate mufite ibitaramo mu ntara y'Amajyepfo reka tugana no ku musozo baba ntago ari ubwa mbere mugiye gukora ibitaramo mwakoze ibitaramo byinshi cyane hirya no hino mu Rwanda nawe ndetse no hanze imipaka y'u Rwanda mbere y'uko ngaho tuhagera Oda Paccy yakoreye indirimbo nyinshi cyane hirya no hino haba mu Rwanda ndetse no hanze imipaka y'u Rwanda yakoze yakoranye indirimbo n'abastari bo hanze harimo nka Chin Bizi ariko navuga yuko iyo ndirimbo mu by'ukuri ntago yatanze umusaruro nk'uko reka ngiye mvuge nk'umunyamakuru nk'uko nari mbyiteze Oda Paccy ubona biterwa n'iki kuba umuntu ashobora gukora indirimbo n'umuhanzi mpuzamahanga mu by'ukuri ntitanga umusaruro nk'uko abantu bari babyiteze biterwa n'umusaruro w'uvuga burya iyo umuhanzi akora indirimbo afite target ze ushobora gukora indirimbo mvuga okay ngiye gukora indirimbo kuko nkeneye amafaranga ngiye gukora indirimbo kuko hari ikigiye kumfasha ahandi hantu runaka bishobora wenda kuta target yanjye ngo mbwire akantu gato baba buriya nk'ibiri banga njya gukorera indirimbo target yanjye ya mbere ariyo gukora media tour donc kugira ngo mbashe kumenyekanisha ibihangano byanjye muri cyane cyane muri Tanzania kuko hano ni mu rugo ikintu uzanye baragikunda baracyumva barakuzi ariko tugira ikibazo cyo mu bindi bihugu bindi byo hanze ntago wenda baratumenya ku buryo bwebwe runaka tubasha kwishimira ku buryo ushobora kuvuga uti nibavuga kanaka bazifuza kunumira bo bazanumira bo batanumiye nk'abanyarwanda bo muri diaspora ukumva ikintu gihari so wenda nicyo kintu uyu munsi tukirwana nacyo uyu munsi so rero nge target yanjye icyo nifuzaga nakigezeho sinzi rero umusaruro uvuga uwari ngira ngo ariko urabizi neza yuko hari uburyo umuntu akora indirimbo n'umuhanzi runaka reka tunave wenda gukora n'indirimbo y'umuhanzi wenda wo hanze no mu Rwanda cyangwa se n'abandi banzi batandukanye ushobora gukora n'indirimbo reka mbyite umuntu uri hejuru yawe bijyanye n'izina ugasanga kenshi na kenshi ntago igize umusaruro mu by'ukuri abantu bari biteze doko reka mvuge ntago ibaye mega hit sinzi buriya buri muhanzi wese yakoze indirimbo yaba ari njye yaba n'undi yaba n'izindi rimwe na rimwe umuntu ashobora kuvuga ati iriya ndirimbo yaramuhenze ko nta kintu yamumariye buri muhanzi nyir'ubwite abazi icyo cyagihangano cyamumariye kuko aba yarahagurutse akagiye ibyo umwenda uwo ari wo wose utuma njyewe ubwanjye ku giti cyawe numva nisanzuye yaba muremure yaba mugufi ariko njye ubwanjye nyuze mba nambaye neza ubwo uheruka kwambara neza atari uyu munsi wari wambaye gute nanambaye akenda katari karekare agakanzu katari karekare iyo atari karekare kaba kagera he ntabwo ari kagufi cyane ariko wenda nko hejuru y'amavi gatoya turi kumwe na abantu bazi akantu mwino minsi kariya kwamamara hirya no hino mujya muvuga yuko abashinwa bakora ibintu bya pirate nimba muhamya neza ko ari pirate muzafate ku burozi bwabo muri yo muzambwe uko bimeze Diplomate a superstar welcome bro yeah man thanks a lot my brother umeze neza ni fresh kabisa turashima imana ibintu ni sawa na mahoro kabisa nubwa kangahe winjiye muri sozi za radio samusoni
inama yirwe yanjye ya mbere ngize kwinjira muri studio za Radio Salusi n'ubwa mbere ariko ndumva mbere kwita cyane nyuma y'igihe cyose kingana n'ubwo kuba ubwa mbere ngize ariko finally birashimishije kuba mbashe kubikora n'amahirwe ugize ni n'amahirwe abandi bantu bagize yo kukumva ku muhanzi cyangwa se undi muntu wese ukora ikintu runaka bakeneye uko abantu bamenya yigize amahirwe akunguka n'umuntu umwe umumenye birenze uburyo yaramuza aba ari ikintu cyiza cyane byibuze mu masegonda 30 diplomate ni muntu ki nakoze diplomate ni ingaragu aba Nyarwanda w'injyana ya hip hop nkaba mfite amashuri mfite bachelor's degree in administration nkaba ndi umuhanzi nyine nyarwanda w'injyana hip hop maze imyaka hafi icyenda ko natangiye akagera mu 2009 mu kwezi kwa mbere ubwo rero akaba ari diplomate nizere ko abantu bagenda bibaza byinshi cyane nyine kuri diplomate mwese mumaze kubyumva uri umwe mu bahanzi navuga yuko batangiye umuziki kera uri umwe mu bahanzi bafite uburyo bazi showbiz nyarwanda kurenza ubu ngubu ubu tuvugana umuntu akubajije ngo umuhereze ishusho neza y'umuziki nyarwanda muri rusange reka tugaruke kuri hip hop wamubwira ko bimeze bite bon navuga yuko hip hop muri ibi bihe hashize igihe kitari gitoya idahagaze neza compared n'ukuntu byari bimeze mu myaka ishize hafi mu myaka ya za 2019 aho ngaho habayemo akabazo imeze nk'aho injyana yahungabanye ho gatoya ukuntu kubwa impamvu nyinshi cyane zigiye zitandukanye ariko mfite icyizere muri future yayo niseye yuko determination y'abahanzi bayikora hari ikintu ishobora kuba yakora impinduka mu gihe gitoya kitari icyakure mu gihe dushyizemo ingufu nihereyeho niyo ntego mfite mfite n'icyizere yuko na bagenzi banjye mbereye kuri mwinshi cyane kubihamiranukanya nizeye ko twese dutekereza kuri icyo kintu kandi tugomba gusogoringa kugira ngo injyana yongere isubire kuri wa musingi wayo mbere y'uko wenda tuduhindukira none tukazi kuri Oda Paccy diplomate wo guhera 2008 kugera wenda 2012 2013 ubona hari itandukano riri hagati ya diplomate wo guhera 2014 kugeza ku uyu munsi guhera 2014 kugera uyu munsi na diplomate wo guhera 2014 gusubira hasi kugeza 2012 navuga yuko itandukaniro rirahari mu buryo navuga bukurikira rihari mu kuba hari evolution yanjye nkanjye iri personal haba mu buryo bw'imyubakire bw'ubuzima haba mu buryo buri mental kwiga kurushaho kwaguka cyane mu mutwe research ku bintu byinshi cyane bigiye bitandukanye as far as kubasha gukora content z'ibintu bikomeye cyane kurusha ibya nyuma ya hasi ya 2014 harimo development ifatika ikomeye icyo ngicyo navuga ahanini ni icyo ngicyo navuga ko nicyo kintu cya mbere cyane mpereza agaciro development y'ibitekerezo na real life yawe nkawe ni ikintu gifite agaciro cyane reka noneho tuba tuvuye kuri diplomate gato muze no kuduhamagara kuri nimero yacu ya telefone reka noneho tunyarukire kuri Oda Paccy ni umwe mu baraperikazi navuga yuko dufite hano mu Rwanda uhagarariye icyitwa rap mu bakobwa ndetse akaba ari n'umwe mu bahanzi bagira udushya tudasanzwe hano mu Rwanda yakoze indirimbo nyinshi cyane zitandukanye buri ndirimbo ikunda kuzana n'agashya kayo abantu bibuka indirimbo yitwa
indirimbo yose yagiye akora yayizana n'ibyayo iyo uvuze oda pasi mu mitwe y'abantu benshi cyane ahitaza mu bintu bitandukanye akunda wenda kuza n'abantu barabizi ibyitwa ikoma byabaye ikoma challenge abantu barabizi hari indirimbo yitwa igikuba yigeze gushyira hanze nabwo yazanye challenge donc kumamva imwe cyangwa yindi ubu ngubu afite hanze indirimbo yitwa ibyatsi nayo abantu barabizi ibyayo oda pasi ubwo iyo ugiye gutekereza gusohora indirimbo utekereza ko izabimeze gute imbere yo kwishyira hanze icya mbere ni ukubanza kureba ese wenda ni iki abakunzi banjye cyangwa abakunzi umuntu w'ikinyarwanda akeneye kumva muri iyi minsi so nicyo kintu cya mbere mbanza kureba ikindi cya kabiri burya ushobora gusohora indirimbo ariko ntabwo ubuzi niba bazayikunda cyangwa batazayikunda ibyo ngibyo byo ubimenya indirimbo yasohotse kubera ko hari igihe ushobora kuyikora ari na nziza cyane niyo waba yikoranye na Beyonce yagira nza abantu bayikunda so rero icya mbere cyo nitaho ni ukubanza kureba ese indirimbo ngiye kwandika abantu baza harimo ubutumwa burabareba ku ruhe rugero urareba abandi n'urubyiruko n'abana n'abantu bose so nicyo kintu cya mbere ndeba ibindi nkabiharira abafana guhitamo niba bagomba kuyikunda cyangwa se kutayikunda indirimbo yitwa ibyatsi ikimara kugera hanze ngira ngo yari itaragera hanze hari yaje kava yawe cyangwa se urupapuro rwamamaza indirimbo abanyarwanda abanyarwandakazi n'abandi bantu batandukanye batangiye kugenda bo aho kugira ngo bumve neza ko ari ibyatsi ushaka kuvuga abandi bakumva ibindi ari n'ubu byaje gutuma umuyobozi uhagarariye intore hano mu Rwanda afata icyemezo cyo kugufatira ibyemezo nubwo yari atarumva neza ibiririmbye mu ndirimbo ukimara kumva yuko yagufatiye ibyemezo by'uko bagomba kukuvana mu ntore ntabwo wese ugira ubwo mu bijyanye n'izindi ndirimbo ushobora kuzasohora kwanze wese ubyakira gutakimara gufata iki cyemezo ntabwo icyo kintu kigarukaho nta nubwo ndi bukivugeho cyane burya icyo navuga kimwe umuhanzi ni ubutumwa icya mbere ni ubutumwa buri mu ndirimbo kuko nicyo public ikeneye kumva ku bijyanye n'itorero n'ibindi ntacyo ndi bivuga ntabwo wagize ubwoba noneho indirimbo izakurikira nta yindi atansiyo runaka izajyamo cyangwa wenda bizakomeza uko byari bimeze akazi kanjye ni umuziki akazi kanjye ni gukora ibihangano biri bugire abantu runaka bifasha byubaka yaba ari mu buryo bw'imbere mu mutima hari umuntu wumva indirimbo akumva ukumva ntabwo ari njye ngenyine umeze gutya kumbi hari abandi so akumva hari ikimufashije nicyo kintu cya mbere ntabwo ibindi byose burya ntabwo umuntu ari wese ntabwo wamushyira ku murongo wifuza wowe ubwawe so umuntu wese afite uburenganzira bwo gutegereza ukuntu ashaka ye akaba rero ari uko bimeze reka nkwibutse yuko turacyari kumwe na diplomate turi kumwe na oda pasi akaba ari bamwe mu basitari dufite hano mu Rwanda mbere yuko baza no kutwumvisha neza nimba ari bo dufite ahangaha ye hanyuma oda pasi ni ryari wigeze kumva uburyohe no kuba warabaye umuhanzi ukaba ngo wawe iyo ntaza kuba umuhanzi ntabwo mba ndyohewe n'ibi bihe ntabwo mba ndyohewe wenda n'ahantu ndi n'ibintu ndi gukora n'abantu ndi kumwe nabo ni ryari wigeze kugira ibyo bikumvura ryohewe kubera kuri umuhanzi ni kenshi cyane wenda igihe cya mbere ntashobora kwibagirwa cyane uko byagenda kose ni umunsi wa mbere niyumva kuri radiyo ni byo bihe byiza cyane byanjye mu muziki sinshobora ibindi byose abantu uhura nabo buri munsi uhura n'abantu batandukanye uyu munsi ushobora n'ejo ushobora guhura n'abantu wenda utatekerezaga ko wahura nabo aba ari ibintu byiza cyane ariko aba ari cya kintu cyagumye muri wowe so ibaze nyine kwinjira mu muziki ntabwo uzi ko abantu bazumva indirimbo yawe ntuzi ko bazanayikina donc ntuzi ko bazanayikunda ukabyuka ukumva umuntu araguhamagaye wumva radiyo hari indirimbo yawe mbese mba wawu iki ni cyo cyiza cyo kumuhanza abantu bari kunyumva iyo iyo radiyo yari yiyiki ntabwo nta nshya kwamamaza hanyuma pizo pie reka tugarutse inyuma gato mbaze pasi ho gato ubundi tugarutse kuri kava kava y'indirimbo zawe ni wowe wikorera kava cyangwa se ufite umuntu ushinzwe kuba yagukorera kava y'indirimbo zawe kava rero buriya ntekereza ko ubundi hari umuhanzi wenda ngiye uko mbyumva wenda iyo akoze indirimbo aba akwiriye gutekereza niba izayikurikira ibijyanye na kava se videwo niba azayikora videwo nawe aba akwiriye kubanzaho ibitekerezo bye hanyuma ibyo bitekerezo byanjye nkabisangiza abandi bantu nabo bagashyiraho ibyabo so tugakora kava
bibera ku bitekerezo byanjye. Hanyuma noneho rero iyo Oda Paccy aramutse yagize amahirwe yo kwireba aciye nk'ahantu nko muri mirwari, ni iki gice cy'umubiri ubanza kureba mbere y'ibindi byose? Rekana no tugaruka kuri diplomate. Diplomate ni umwe mu baraperi navuga yuko bahuye na nyakubahwa Perezida Paul Kagame amaso ku maso. Diplomate mu masegonda make cyane dusangiza ibyo bihe byari bimeze bite? Murakoze cyane koko byo nagize ayo mahirwe yo guhura n'umuntu. Wakwigira mu mikoro gatoya. Sinyafata ibyo byatsi. Aha. Umuhungu dukundana kunda kuryoshye. N'umunyamujya kunda kuryoshye. Yambwiye ko atankunda ko ngende fake. Mubwira ko urukundo rudapimirwa ku myotsi. None iminsi ibaye myinshi kube. Nta rukundo nta mitoma mbona. Ngo arashaka kungira umuntu we. Nibagirwa njyewe wa mbere nkamera nkawe. Ngo abantu bakunda kurya ibyatsi. Bagashaka umunezero mu byatsi. Hoya njyewe sinikoze ibyo byatsi. Ibyo byatsi. Samutumye narangiza.